Yesu nashimwe data. Iyi si irantangaje. Ibamwe abantu batagira iwabo. Abo bantu ni bande? Hari abantu usanga ari impunzi mu bihugu by'ahantu bahungiye kubera impamvu zitandukanye, ugasanga ntagira iwabo pe. Hari n'abatagira iwabo ukabutamubaza ngo iwanyu ni hakaba atahazi. Hari n'abafite aho iwabo bavutse ntibabemere. Ariko none ikibazo nibaza ni iki? Iyo umuntu akijijwe iwabo habahe. Yewe mana yanjye, umva nkubwire rero. Iwabo w'ahantu, ubuvuze ngo iwanyu. Iwanyu ni he? Kankubwire ko abera ino si iwabo. Jya mu Bayefeso 3:20, haranditse ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru. Niho dutegereje ko umukiza wacu azava ari we Mwami Yesu. Ijambo ndivuze kubisi banseka bati se iwanyu ni gute? Hari n'umuntu wabeshya aravuga ngo twese twaremeye kuzajya mu ijuru. Bari ababeshyi, twaremeye kuzajya mu ijuru ngo niho tuzabana iteka. Reka ijuru ni amahitamo yawe, iwacu naho twibweho. Iyo bavuze iri jambo ryumve, ni ijambo umuntu abwira abantu baziranye. Ntabwo ari ijambo wa republic wabwira abantu bose ngo mwese ngo iwanyu ni mu ijuru. Reka barakubeshya. Naho twebweho ni ukubwira abantu uzi, ni umuntu muziranye, mufitanye gahunda, ni umuntu mwibutsa. Sinzi n'impamvu tubwiye kubikwibutsa. Naho twebweho ngo iwacu ni mu ijuru, ngo niho dutegereza ko umukiza wacu azava ari we Mwami Yesu. Niho iwacu. Arangije Pawulo, namukunze cyane, amaze kuvuga ngo iwacu ni mu ijuru, na Yesu asanga na Yesu yabyunzemo. Yesu ugize ngo ntiyabivuze ko ajye kudutegurira hacu. 14 muri Yohana iravuze ngo kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane, ngo iwanjye aho ndi namwe muzabeyo. Noneho ikibazo gihari, murabizi ko buriya iyo umuntu abaye umurokore agakizwa neza Imana, uburyo bwo mu mwuka ahinduka umukobwa wasabwe, noneho akaba atuye n'ahangaha ariko yarasabwe kandi akaba yarasezeranye. Rega twebwe twarasezeranye, twarasabwe, turakobwa, turasezerana. Iyo umuntu yasezeranye rero ubyumve neza, ibyo bita mu rukiko, ibyo bita mu nzego za leta. Iyo wasezeranye, iyo wakunze umuhungu warangiza akagukwa akagusaba mugasezerana, ufata ubwenegihugu bw'umuhungu, ufata ubwenegihugu bw'aho uzajya. Buriya Yesu aza mu isi n'ahangaha yaraje kureshya umugeni, noneho urukundo yamukunze arugaragaza ku musaraba ubwo yapfaga apfira twebwe tutari beza. Abamwizeye bahinduka abana b'Imana, ariko banahinduka umugeni wa Yesu. Ni ukuvuga rero ngo niyo naba ndi inaha, ariko hari amasezerano nagiranye na Yesu. Muri mbyo yavuze ngo nasezeranye guhora gukurikira Mwami. Ni ukuvuga ngo umurokore mwiza uri mu isi ni umukobwa wiboneza wasabwe nk'abandi bahungu bakimurambagiza. Buriya isi nayo irarambagiza, isi nayo irarambagiza, isi igira nabo abahungu bayo. Burya iyo ubona isi abisi bagusaba gukora ibyaha, ujye umenya yuko nabino y'umukobwa yasabwe bagerageza kureba uko urukundo afitanye na fiance rufatika. Niyo mpamvu rero Imana duhaye agahe hagati yo gukizwa kwawe no kuza kwa Yesu no kuva muri uyu mubiri. Wahawe agahe kugira ngo bigaragare ko ukunda Yesu koko. Niyo wahura n'ingorane uvuge ngo ni ukuri ngo nzi ko umwami wanjye azaza. Ino duhari rero si iwacu. Twarasabwe, twarakowe, twarasezeranye, dusigaje kumva umunsi w'ubukwe gusa tugataha. Mu byo nagiye mbona n'abakobwa kera rero, iyo umukobwa yabaga yarasabwe n'umuhungu, abo nabonye n'abashiki banjye nabonye, abo njyaga mbona iyo yabaga yarasabwe n'umuhungu, wabonaga ibyo akora byose atekereza umugabo gusa, utwo akora kose yegeranya utuntu. Buri munsi wabonaga afite akantu ari gukora kuko yiteguye gutaha. Kandi twebwe ikibazo kinaha ntituzi n'umunsi n'igihe. Nibura we yabikoraga anazi itariki, none we kutazi itariki uzavira ni aha ngaha. Uyu uryamuzi ko ari igihe waryama ntubyuke,
ujye wumva kwa byo kamugitondo ugiye muri izanduruburi zawe n'imiruho tugaruke ese yuri mu kazi ubutekereza kaje utagaruka umva kugire rero yaravuze Paul ngo naho twegwe iwacu ni mwijuru Paul yese nagiye kuvuga atravuga ati bashiri banje rero yo gutegurira aho zaba umuntu umuhungara gende gategura aho tuzaba tushaka kumenya ko Yesu agiye kudutegurira aho tuzaba ngo naza atujyanane nawe uzi ko dufite indi izindi zo tuzambara imibiri tuzambikwa arizo tuzaturamo katwumva indirimbo dukomeza Imana igumisha cyane Mene data rero buryo umuntu asa n'ibyatekereza ntabwo Imana ireba amagambo tuvuga kuruta ibyo dutekereza mu mitima yacu umuririmbyi wa 336 yaririmbye ngo ni he habizira bazajya kuba ikintangaza no kwindirimbo tuyiririmba hari umuntu witabye Imana akenshi tuyiririmba hari umuntu watashye kandi iyi ndirimbo ntabwo yagombye kurimbirwa umuntu watashye yagombye kurimbirwa umuntu uriho kuko watashye ntacyo yabihinduraho twagombye kuyaturirimba izi ndirimbo duhari izi ndirimbo z'amazamuka izi ndirimbo zo gutaha tukaziririmba turi bazima duhari tutaziririmbirwa twapfuye ariko bazindirimbira ngomba kuziririmbira yaravuze ngo ni yabizera bazajya kuba arangije aravuga ngo muri iyi si ntaho tuzakirira ndabizi kino gihe kubera ubuzima abantu bavuga ngo witeka avuganye nawe arakwimuye guteruye twebwe tukiba mu ntara Imana turi ko tujyanye mu mugi none abari hubu ndakuteruye ndakwimuye ngo nyamara aravuze ngo ntaho tuzakirira none rero cyaje kubihuhura haje icyorezo ubundi muzi ko uyu muntu yagava muri amahanga mu bihugu byateye imbere yageraga ahantu bakamwakira bishimye bakamuhamawa bakaza guterura kumuteruza ibintu none umuntu arava mu bihugu byahoze biteye abantu ubwoba akaza ajya gushyirwa ahantu mu kato hahandi abantu bifuzaga kujya byerekana ko igisi nta hantu tuzakirira nta hantu hategerwa n'umubisha n'ibibi ntaho twabihungira muri ibi ahantu hose birahaba igitero cya kabiri yaravuze ngo tuzimuka mu isi ngo tugere iwacu urumva ni ukwimuka umunagi wabo arangije ngo naheza twubakiwe n'umukiza avuga ijambo ryiza ngo ku Mana yacu hari amazu menshi ngo yubaka mu isuku tutarabona ngo aho niho ntiwacu ni ubuturo bwiza tuzaturamo nkakubwire rero uruzi ko buriya uyu mubiri wanjye n'umubiri wawe ari inzu utuyemo ni Paul yayise ingando ngo nimara kuva muri iyi ngando ubundi akayita ibumba dore kare n'ibumba wa mugani ubundi tutuye mu ibumba iri bumba uzi ko Imana tubumba bumbye turi mu ibumba kandi ibumba rigomba gusubira mu ibumba noneho rero nimva muri iri bumba ngiye manwiri nkavamo urumva iri bumba bizasigara inahanga uko ni iryinyo haza hari manwiri uvugana namwe uyu manwiri uvugana namwe rero akwiye guhabwa ahandi aba kaza abandi manwiri urumva n'umundi ndiho ariko ndi mu ibumba nzava mu ibumba rero Imana impe undi mubiri nk'uwa Yesu yavuze ngo naheza twubakiwe n'umukiza arafa ngo ku Mana yacu ngo ari amazu menshi ngo yubaka mu isuku tutarabona ngaho ngaho ni iwacu ngo niho ntungu ni ahantu ho gutura n'ubuturo bwiza tuzahoramo hari abasenyerwa n'ibiza ugatura mu nzi zikagwa ubundi inzu turimo yitwa umubiri karwara harubaho umubiri utanuzuye utagira amatwi yarahungutse harubaho inzara zaravuyemo harubaho amaso atabona harubaho iyi nzira nsaza iyi nzu byonyine niyo wabona yikunda iyi nzu yitwa umubiri niba unayikunda n'ahandi hawe izagusaziraho irangize kurye ijye kubabaza kuko ni inzu isaza n'ibumba risaza ariko muri ibyo yavuze ngo Yesu niwe ufite amahoro meza urupfu n'ibyago niwe ubitsinda ngo abashaka ubugingo buhoraho ngo uri mu mwizigira azabarengera ngo muze mwese dushengere ngo mu ijuru tuzimana n'umukiza umva kubwire rero iwawe wabyizera ni hehe iwacu ni hehe koko mu by'ukuri ibi ngibi ntutekereze ko hari ikibazo nagize kindi mu mutwe wanjye utaza kunyitiranya n'umuntu wagize ikibazo tuze kunyita umuntu w'umwana mu gakiza utaza kunyibeshyaho ngo nakijwe iri joro maze imyaka irenga igera kuri 30 ibi bintu birimo bikora imyaka 30 kandi sinzabireka
kuko ni iwacu ngomba gukora nzi ko ari iwacu karyama nzi ko ndi umushyitsi karyama nk'umushyitsi kabyuka nk'umushyitsi kagenda nk'umushyitsi iyi si nkabanzi kari kwiteye bene bene si bamfata uko bateye nkumva ari bisanzwe nkabanzi neza ko mu minsi mike nzahava nkigira iwacu kandi iwacu bakaba bagishimiye kunyakira iyo umuntu ajya iwabo rero ntabwo bamubuza kumwakira ariko nta n'ikintu wize koko twabonye ko ibihugu byose byo ku isi byavuze ngo bafunze imipaka ngo ariko ngo umuntu ujya iwabo ntabwo wibujijwe kuza ntiwabibonye bavuze ko abantu bose bemerewe gutaha iwabo nta muntu n'umwe bangira kujya iwabo natwe ni ku ijuru dutegereje rero kubera ko ari iwacu ariko noneho cyitonderwa abandi bantu iyo hatari iwabo ntibabemerera umva indirimbo dukomeza mu kanya wabo baramwemerera ikindi kandi wabonye ko abajya mu bihugu bindi hari umurongo w'abajya iwabo n'umurongo w'abashyitsi ndashaka kubabwira ko isi yatandukanyije umushyitsi n'umwenegihugu birazwi none wari uzi ko iburyo y'umuntu Yohana 1:12 abaye icyo ari mu gishya yabyawe ubwa kabiri akumva ijambo ry'Imana agakizwa ijuru rimutegurira impapuro z'inzira rikamuha pasiporo y'urugendo rikamuha n'akarangamuntu kaho none rero ni gute abantu mutajya mutekereza ko ariko byagenze mu mwuka noneho kandi mwibuke ko niyo bitagenda gutyo isi yose izagira ikizingwe nk'umwitero ibi byose mubona bishira ibi byose mubona bizarangira bivuye umuyonga iyo mara ku umuyonga uze ko abantu bazamera nk'abasinziriye bakakangurwa bajya gukorwa n'isoni mu giterane ubu imbere yacu hari igiterane cyateguwe n'abamarayika ibi ngibi ni amagambo abantu batakumva bisi kandi si ngombwa ko bayumva nge ntabwo nkeneye ko umuntu wese yumva ibyo mvuga kuko n'ubundi dufite ururimi rwacu ntabwo nkeneye ko umuntu wese yumva ibi ngibi ko ntabwo ari ibye none se mwabonye ko abantu igihugu gifite abanyagihugu bose bagira ururimi bahuriyeho ururimi rw'abana b'Imana rero ntabwo ururimi rw'abantu bine ntabwo babyumva bavuga ngo barasaze ne babarokore none se kutabyumva wabura kumwita gute umusazi nyine kuko utabyumva nange si nkeneye kumva ibyawe ibintu by'isi ntabyendeye kumva nabwo twahoze mu isi tuvuga nkamwe dutekereza ko mutekereza ariko igihe kigeze duhinduka abana b'Imana reka rero tuvuge kwimuka bavuga ati umuntu yarasaze yataye umutwe ubundi baravuga ngo ivuze mwene ibi ngibi ngo uri umuntu w'injiji wavangiwe reka ahubwo abavangiwe ni abatazi iyo tujya ubundi abarokore twikurikiranye ko gahunda ni yayindi porogaramu ni yayindi appointment ni yayindi rendez-vous irakomeje gahunda ni yayindi gahunda ntiyigeze ihagarara nubwo ibibazo ari byinshi ku isi ariko umugenzi akomeje kugenda reka rero nkubwire ngo umurimbyi yavuze ngo ni hehe abizera bazajya kuba arahashaka y'abantu bahanura rero yo ubu ngubu abantu iyo bari kuvuga ahantu heza ku isi bavuga kino gihe barimo bavuga Canada na Australia Uburayi ngo bumaze gusaza Amerika nayo ni induru n'akavuyo abandi bati muve muri Afurika umva nkubwire ntabwo Imana izimura abantu muri Afurika ngo ujye gutura mu mahanga ngo Afurika ntabwo Imana izayisiba reka Afurika abantu bazahaba abandi bantu bajye bimuka bagende mu bindi bihugu ariko se bagiye gukora iki Imana ibimuye ngo bahinduke mu ijuru niba ndetse baharimbukiye bagezeyo bari abantu bazima bari mu ijuru barimo bajya mu ijuru bakarimbukira mu bihugu bagezemo bangana iki bapfiriye n'ahangaha ari Imana yavuze ngo ndabimuye ndabatwaye umva nkubwire rero Imana nkubwire ngo ni hehe abizera bazajya kuba sinzi niba wahibukaga ko ari ukwibutsa ni hehe bazajya kuba yavuze ngo muri iyi si ntaho tuzakirira nta hantu hatagerwa n'umubisha nta bintu bitwa bihungira ngo ntaho uhafite azahatubwire cyakora niba hari umuntu uhafite yabonye ahatagerwa n'umubisha azahatubwire undi muririmbyi yaravuze ngo ntihazabura intambara ngo ntago amahoro azahoraho keretse hasengeho iki h'ibyaha n'urupfu kuva hariho ibyaha n'urupfu rero nta cyiza kiri n'ahangaha ni mwezwe mugende mwishijwe twitahire abera bagiye kuzamuka
reka nsenga n'Imana nawe n'ukuri wibukiranye wibukiranye n'umutima wawe ko uri umukiza mwimukira mwami Yesu ndagushimye cyane ko utatwimye ibintu binini nk'ijuru waduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo ni Yesu muri byavuze ngo nihe abizera bazajya kuba agiye kureba arahamenya asanga ngo muri iyi si ntaho twakirira ntatagirwa n'umubisha ntaho twahungira ibibi ariko aravuga ngo ntaho ntaho ariko agiye kubisoza amaze kuhabura mu isi ino yari yashakishije ashaka niba muri Amerika hari asanga ntaho ashaka umujyi mwiza mu Bwongereza arawubura ajya mu Butaliyani arahabura anyarukira muri Aziya arahabura aravuga ati ntaho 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 ibibi twabihungira ntaho mwami ndagushima ko ntaho hari nyine ntaho hari koko ariko maje kubona ko bibiri nyeretse ahandi uwo mujuru ni wawe wabizera urakoze kuba ijambo ribe twumvise abantu bibukiranye urugendo bibuka urugendo Mana ndasabye rwose unyemerera abantu bibuka urugendo ino ntagari iwacu ino ntagari iwacu pe kandi abagenzi benshi aho tuvuga bagezeyo baragwiriye ngo abandi bari mu nzira ngo ushakwe na niboneze nyemerera Mana abantu bibuke urugendo muri byavuze ngo ninanirwa mu rugendo inzira imaze kuramba no muri amakuba akomeye Imana izangirira neza Mana ndakwinginze nyemerera abantu bibuka urugendo kandi ngushimije ijambo ryawe ko ari ukuri abantu bibuka urugendo bashira umugahinda n'umubabaro kuko abagenzi barimo bagenda kandi bari kwihuta ndagushimiye kubwo ijambo ryawe ryumvikanye matwi ya mwene data n'imyiteguro yagiye gufata yo kwitegura urugendo urakoze Imana mu izina rya Yesu amen.